unakoze beat yitwa ndagapfusha rukara nyohereza abahanzi bose muri 2020 barambwira ngo beat rero ntago yakora ubu ngubu niyo muri future zayimereze muri 2024 nyohereza unyohereza abantu nka batanu avuga ati rero iyi beat nasaza imitanye premieringa muri 2024 yayishyize kuri YouTube yarayaprodinze ndabyibutse yarayaprodinze kuri YouTube ashyiraho ko premiere izaba 2024 ubwo ari wayaprodinze ryari muri 2020 muri 2020 nakomeje mbona inzozi zimbwira ko ngomba gusubira muri bya bintu bigeraho no kuryama ndabihagarika ariko uranyibuka mbere uko nanganaga ariko natakaje ibiro wavumbuye afrogako n'uwavumbuye unamakondo bose ni abanyarwanda kandi bavukiye mu Rwanda ubwo buri wese gakondo ni ayifiteho n'uburenganzira NPC yahuje gakondo na tekino mu myaka 10 itambu iyo safro gako wenda yaba tekino gako cyateka gakono first of all wowe ukurikije ko nawe uri umuntu wahimbye injyana afro gako ni injyana bavumbuye nyine bahimbye kuvumbura ugasanga nda nk'umwatista so indirimbo ni urugero ntanze siko ngembyemera ni urugero wenda yashishuye twe tubikoze nko kumushyigikira kandi wenda ibyo bintu nta kintu in the end bizamarira umuziki nyarwanda you see at the end of the day turi gukora support ariko turi gusupporting ibintu bitwicira The Choice Live. What's good, everybody? We back, ladies and gentlemen. Right after the short musical break, of course, Phil Peter still rocking the microphone. And DJ Moo on the ones and twos. I got Brenda right here. What's good, everybody? Umezereza, namahoro. In The Choice Live, mkomeje ukurikira. Na dufite umutumirwa uje muri studio right about now. Tugiye kuba tuganira nawe akaba ari umwe mu producers bari gukora neza cyane in town kanda kuri izo kit twumve ko zifata manega mbanze nzumve mwari ako noneho amanota njye waranyica bura umuntu utancurangiye amanota aryoshye ngiye kabisa music is about codes kandi zitari sweet nago tuvugana You know the song? Emiliana. Emiliana mwumvishe bo gace ni close ni Emiliana ni Emiliana niyo nagwaririmba mane kuko badit DJ Brenda! Walahi mkijeze mumuji. Nesu tunota, tunaryoshye bani. Turarezi ko tunota. Ufite microphone? They gave you a microphone. Oya, yacu yo muri studio tu. Irahunga. Ntabwo biri bukunde bro. Ntabwo biri bumworohere. Ugomba kwambara microphone. Ngo tuze kuvugana uri gucuranga. Nibyo biri bukunda. I think njye na Brenda tugiye kuba tuvugaho amakuru wa gatoya undi baguhindura aka microphone. Okay, track iheruka gukora vuba ngaha imeze neza DJ playing. None tugaruke twagwendeye micro ni iyi. Niyegereze microphone ya. Yitwa? Guarantee. Guarantee. Ya borira renze bro. Next level thing this. Ikaba tuyirebe ni producer ikoze ni captain turagaruka mu kanya gato so bari gutanga ladies and gentlemen the choice live kuri siwa tv man mo fire ariko ya manota sinzi ko ari bumve mu burangiye ngira diction kubera ibintu wacuranze bwa mbere uribuka winjira muri studio ari ya manota afashe ari muri karitsi imwe nariye niyo mpamvu buriya yahise anyica mu mutwe n'abaturanye kabisa
cyane captain arumva cyane n'umuhanga yeah let's go yeah turagaruse rero nyuma ya track ziza cyane ya Racine yise Garden Garden ni muri chorus ahubwo indimo yitwa Garanti so akaba ari producer captain wayikoze ariko wahinduye izina bro usigaye witwa Logic Yavuye kuri Captain. Yavuye kuri Captain P. Basigaye yitwa Logic. Kambwira ikintu kimwe. Hari amazina nyine like umuntu abakeneye kubaza. Kuki bise iryo zina Logic? Ni kamfate Logic abari iryo shyira. Logic undi sanswe twose kwari. Logic. Sanswe twose kwari iki? Na Logic ni software. Bakoresha muri production. Yeah. CEO wagendeye hose. Ni rya jambo rya kwa rojike gusa nagendeye ku bintu bibiri nge na logic software ni cyo kiremwa twamaranye igihe kirekire uturebana kandi ono mu giko ono mu kugikoresha bintwara imbaraga nyinshi rero bituma niyita nyine kwa ari ngiyewe logic Yeah, well, of course nyine ni izina wari kuyakoresha software. Wowe na software nicyo kiremwa mumara ngiye kinini. Ukuri ugiye ureba wa mugana ukuntu wabanye n'abantu usanga logic ari cyo kintu mwabanye igihe kinini. Noneho ikabigutwara n'imbaraga. Noneho bita bituma wumva ko ari wowe logic. Nakunze ibyo bintu bifite logic. Ibyo bifite logic. Noneho ukuntu bifite logic. Icyo kibazo mbajije rero kuba ukintanze biri smart. Kuba ukintanze icyo kibazo ubundi ninge bagomba gukira. Ni nihuta byatari. Ishaka ukuntu gisiba rero. Icyo kibazo gisubize nyirage. Icyo kibazo ninge bagomba kukibaza. Kandi ndi kumva nari ni wowe nari kukibaza. Ndabona cyafite ingogo kugira nyibaze brand. Ato nkiba nka guhe kazina. Wakazina? Kikintu reka Brenda arawa Brenda arantekereje yigushira mu bintu byinshi tubwira icyo wari utekereje tubwira icyo wari kujyana mu bintu byinshi do ahita bireka content ugiye kwituvana mu nda ngo content ugiye hapa so uzatinya kugeza ryari ikintu cyandenze n'uburyo wowe na logic harimo ibintu biri logic nyine murumvikana nakunze uburyo wahise wishima ubu ngo ntabwo ikirimo icyo tuvuga ariko kivuga warimo arivugira za G flat na ndaza gukizwa ni bado yabo komeza bita amazina atwe twinkukira ubundi bumenya logic ni umuhanga nge ngunda guza n'abantu babahanga niyo mpamvu nange nawe twahuje eh na DJ Mutu kwa twarahuje na urumva mu ikibazo cye ntagikashije ngiye kureba nange ikintu twabanye igihe kinini bro igihe kinini mundi igihe kinini kinini umuntu akimara ku ishuri ikindi akakimara mu kazi ako mbaze nk'igihe wenda amaze mu kazi ikintu twabanye igihe kinini ni microphone sikubitekereza mu gafinyore gafinyore ku kazi no DJ Mike Ako nubundi ku mazina yange ariho nuko bigenda bihinduka kubona nitwaga DJ MC 4 Peter cyangwa MC DJ 4 Peter Yego Tumbere gani biba bifite ku bigenda bikora Uri mu master ufite amazina menshi Buri yes Oya ni papa bambi gusa Wampira pira Niryo nsigaranye Yo bro ufite kwanza style watangiye yawe hamaze iminsi hano hanze ha trendinga afrogako umuntu yavumbuye injyana afrogako yazanye afrogako ari kutubwira element ko ariyo time yo gushyira umuziki w'u Rwanda kuri map y'isi nicyo gihe kigeze nawe wakoze style yawe impamvu ibyo bintu mbihereyeho nuko hari abantu bamwe bavuga ko afroga ko atari style nawe ufite yawe wakoze ndashaka ko tuza kubisobanura mu buryo bw'urugero rugereranye
yukoze case study buri mu gusobanura ibintu umuntu arabyumva byoroshye. First of all, wowe ukurikije ko nawe uri umuntu wahimbye injyana afuruga ko ni injyana bavumbuye nyine bahimbye kuvumbura nanjye ubwanjye ntago navumbuye kuko hari abatubanjirije babikoze urugero hari nk'indirimbo ya papa Makanyaga Abdu ifyuzinze Mose Ben nikinimba ntuza nshatse inshuti n'impara zarabikoze cyane n'uwo myaka icumi ishize uwitwa NPC yakoze indirimbo yitwa Inanga afyuzinga Gakondo hamwe na Tekno ariko ntago byakari byakabonewe izina ibyo bintu ndabyo bitarabonerwa izina none se NPC yahuje Gakondo na Tekno mu myaka icumi itambuye iyo safro gako wenda yaba Tekno gako cyateka Gakondo guba gukoresha ubwonko bwa bro uri butetse ugashyira no mu Gakondo ugomba gukoresha ubwonko bwa bro uteka Gakondo urumva tujye kuri Makanyaga yari Sebeni na Gakondo so ubwo rero sitwahita Sebeni ariko na Afrobeat Sebeni na Afrobeat kuko Afro ni Afro bisobanuye Afrika ngo ni Africa beat yego so ni ukuvuga rero ufashe African beat ugashyiramo Gakondo yo mu Rwanda nibyo biba Afro gako ntekereza none se Gakondo yo mu Rwanda rwo yo na u Rwanda ruri ku mugabane wa Afrika ngo niyo Gakondo nayo tubarire muri Afrobeat good question yeah urumva habaho style nyinshi zitandukanye no mu Rwanda hari kinimba hari kinyemera hari ibintu byinshi mu Rwanda rero niyo mpamvu numva ko na Afro gako niba mwe n'Imana yicaye akavuga ati ngiye nshaka gukrea Afro gako hari vision yari kubona twe tutarimo kubona kimutamuha ona mahirwe ayo kumwumva umukumva no urumva twe nk'abanyamakuru wenda ntitunabiganiraho ikibazo tugira hano tuzamura debate umuntu ukurikiye akayifata person akavuga ngo Phil Peter gukurikije ibaza ari kubaza ngo ibintu ntago abyemera ngo ari gukasa ngo ntago abikigije kandi I'm trying to make people have a sense ndi gushaka ko abantu bumva icyo kintu tukiboneho amakuru n'ibitekerezo by'abantu batandukanye so niba uri umuntu wo gusubizanya ngomba kwicara mu nkweto zo kubaza kandi nkaba n'umuntu utekereza muri angozo zose zaba ari ziri negative ziri positive none ikiganiro kirangiye n'umuntu ahitamo akavuga okay nkurikije ibyo yavuze n'ibyo yavuze n'ibyo wa wundi yasobanuye njyewe ndumva mpagaza ukwihitira mu bantu bakajya bajya ngwenda ibibazo tubaza niho duhagaze niko kwemera kwacu now icyo njyewe ndimo kuvuga dushobora kuba abanyamakuru bafite umutima wo gupushinga Frogako cyangwa no gupushinga indi style yari yose ariko turi kubeshya abantu twagiye twisanga muri situations nk'izo ngizo ugasanga hari ibintu dukorera promo ariko bikorwa nabi cyangwa bitari byo cyangwa byohereza urugana nk'ahantu habi ugasanga nda nk'umu artist aso indirimbo n'urugero ntanze siko ngembyemera n'urugero wenda yashishuye twe tubikoze nko kumushyigikira kandi wenda ibyo bintu nta kintu in the end bizamarira umuziki nyarwanda you see at the end of the day turi gukora support ariko turi gusupporting ibintu bitwicira nk'urugero nge wenda nge nko kugwa nk'urugero ubyaye umupeti ariba cyangwa abaye umurozi kuko ari uwawe uramuhishira bikazarangira nawe akuroze so niyo mpamvu rero rimwe na rimwe niyo mpamvu tuba dukeneye kubiganiraho nyine kugira ngo tumenye se ntabwo turimo kwibeshya ntituri gukuza ikintu kizatwica mu gihe kiri imbere you know ntabwo turi kuyoba ibintu niyo mpamvu tuganira ugasanga ushobora gusanga nanjye ntazi aho bihagaze nk'urugero debate imaze igihe iri on not only mu Rwanda na ba Davido bavuze yuko baje gusanga na Afrobeat itabaho
ahubwo ubu afro bisigaye bivuga ikintu cyacyo cyose cy'umuziki gikorerwa muri Afrika yaba R&B yaba dancehall yaba iki ubona hanze Afrika abantu bakoresha iryo jambo nkaba meaning something originating in Africa bo bashatse kwitandukanya n'icyo bita afrobeat ya nini ntago bo bakora afrobeat afrobeat yandi afera kuti ya yo debate maze yigiye so kuri wowe rero urumva havutse style nshya cyangwa habonetse umuntu uri sharp wayihaye icyerekezo yari hasanzwe wenda habonetse umuntu wayihaye icyerekezo kuko njyewe kuri kote yanjye ni ibintu nakoze kuva mfite imyaka 8 kuko kuri birthday yanjye ya 2012 daddy wanjye yampaye o gift oyiningire ku myaka ingahe I am a gift. Kurebana n'umurozi byongera ibibazo. Oya, nuko ikintu muri nge kuko iyi ni mission yanzanye. Kuko ari igitabo cyitwa Ikigai cy'aba Japan. Ni imwe muri filozofi z'aba Japan. But do they call it a philosophy nka spirit tu imyumvire yabo imwe mu kigayi bivuga na ishobora no kuba uburyo bwa treatment sibyo filosofiye y'ikigayi harya ni iyi oni gitabo nasomye cyamfashije kumenya purpose yange naje gukora amahano kwisi rero impamvu nayimbabwiye gutyo nuko wavumbuye afro gako n'uwavumbuye unamakondo bose n'abanyarwanda kandi bavukiye mu Rwanda ubwo buri wese gakondo ni ayifiteho n'uburenganzira rero twese twapushinga ya afroga ko nibyo bindi tukareba nibiye bizatanga imbere umusaruro okay ariko ubonye ko n'abantu bagenda bavumbura akenshi nta nubwo aribo bandikwaho ibyo bavumbuye ahubwo wahawe ikimwemeza wagiye kubyandikisha kavuga ngo ni ngiye uvumbuye kino kintu yerekanye proof runaka niwe wandikirwa icyo kintu tuvuze ko ari wowe wakivumbuye baba barakivumbuye ariko bikagenda bidevelopping so wowe rero wakoze ihe style njyewe icyo nakoze sorry kubyo ngiye kuvuga ngira ikibazo cyo kugira vision runaka ndeba kuko ndi mutoya hajya mbwira umuntu wambwira ati nimeze gutya na gutya akambwira ati ufite ikibazo ubwira abantu ibintu utekereza yego vision ufite bakavuga ngo uri umusazi yego rero yewe naje hano kugira nkore sound yo mu Rwanda ndatekereza ko nigeze no kwibaganizaho muri 2020 ndababwira ati ndifuza ko abaho sound yacu bwite nkuko wumva indirimbo z'abatanzania za handi hose rero nakomeje mbona inzozi zimbwira ko ngomba gusubira muri bya bintu bigeraho no kuryama ndabihagarika aribwo uranyibuka mbere uko unanganaga aribwo natakaje ibiro aribwo nakomeje kujya nkeya ndagenda nshaka inanga ngeraho nkeya n'igicurangisho cyanjye ukitwa gato aga gato gato ni kihe nuko nta kizanye n'ingaruka nzagigarura ndagenda nyine mbyinjiramo deep birinze uko nariri narabyinjiyemo mbere aribwo navumbuye ko ibyo ndi gukora ndi kuririmba injyana ziva muri kakondo korurema yaturemyemo arizo njyana zose zo nakoze harimo iyitwa
amakondo bisobanuye amazi nakondo harimo yitwa ngo harimo amakondo injyana wakoze ni amakondo hari amakondo yego afrokondo rapkondo na soulkondo umuri zose ifite umwihariko ni soulkondo kuko umuntu abaganira n'ubugingo bwe yego inspiration ikwiye ku kigaye oya ine ndimo kubikora muri kwa kutaryama rukuntu uko nabisomaga cyane bimfasha kumenya ko ari yo purpose yanjye ya koko nubundi ikigaye birifaringa nyine ku mpamvu uriho like ku kintu icyo wumva utekereza kiguhaye ikiguha impamvu yo kuba like the reason of living purpose y'ubuzima bwawe okay so ubwo ni zingahe amakondo uvuze ko ari amakondo ubwo ni gakondo ni iki ni mpamvu nayise amakondo nuko ariyo jare nakoze mfatanyije n'umudije mu Faransa witwa DJ Ayane niyo jare twakoze dusa wundi waje inaha mwarakoranye twako tumaze imyaka itatu turi kubikoraho eh Ayane agira hari session yenge mbona kuri YouTube yitwa ya club yitwa yaya club yaya club yaya club na okay fresh ko bya bintu birenze bya bintu birakaze okay so twumvishe kuma amakondo amakondo twumvishe ko nibimeze amakondo hari nk'ubigero hari indirimbo ya yago ninyugwe na makondo ni wowe wayikoze yego nacuranze n'ikinimba na drum kit za piano nkeya nongeramo nikondera na piano na log drum oninanga bisanzwe shekayo ninki musanzwe kagasheka se uragaha rhythm se kangaka mu piano karabikora koko Nago shekazi zijyamo muri iyo ritime bro. Nago shekazi bazivuza muri iyo ritime. We playinga beat itagize irikodinze umwumvisha ukuntu shekazi bazishyiramo. Akana yakuvuzaga muri church. Uzahantu Brenda yarageze. Kubera indirimbo yahise ayikunda, ndabona agiye gufata awadi niho yarageze. Urabonye? Agarukise ku maesikariye. Iyo ni aya una makondo hano unaririmbaga ku mwami mika eh nawe uraririmba nge nashizemo intro nyishiramo ndi kuvuga ku muntu nge mfatanye intwari ariko bitewe n'amadini ko yaje bafata abakurambere bacu bitwa unabazimu abo bitwa unabatagatifu nge naririmbye ndi kugira mpe nibyubahiro bikra byinshi akwiri isugi unya byinshi ariwe ububangije izina bakita nyabingi aje dukora n'imiziki abantu bakayango batse senguri aba yabikoze hiki yingi niyo beat yo twakoreye yo test nge na DJ Ayane ko twayisohoye kuri Mwene Gasani igice cya mbere kuri album yawe album Mwene Gasani kandi ugiye gukora ya kabiri ubu ngubu nakiri utumwa ko ngomba gukora igice cya kabiri buvuye he kuri Liputa kuri Liputa Liputa yego Liputa ni he bo si nyabinge yawe oya buri muntu wese urabizi uravuga ngo kami ka muntu ni umutima we rero umutwe wawe ni ubwami bwawe rero ni igitekerezo nagize numva ko biri ngombwa umva ubutumwa buvuga ngo ugomba gukora bolo ya kabiri rero isi yanjye ntabwo bintunguye kabisa kuva wakomoje kuri nyabingi
ngo riputa yamutaye makamesaje ngo dukene ngo album ya mbere ngo yitwaga ngo igice cya mbere yitwaga mwene gasani ubu bugiye gukora mwene gasani kabiri igice cya kabiri riputa yavuze ati irakene abazimu hano bagishwe nirung││ Cheza bakura amberesha indirimbo maze gukura zingahe kuri mwene gasani ya kabiri I don't know what I need. Vigro? Vigro deep. Shaho ndataka ikabisa. Wasanga muzi ntarimo kuyoka. Washaka dukora ka beat hano? Okay. Style so ubuganiriza roho so ni roho so kondo. So kondo naza kumvisha mukanya nka so kondo nakoze yitwa onimandwa. Hari bintu byo natekerezaga mu mutwe nyine ni art ndi gutekereza mu bihe bizaza imbere atekereza igihe cyo umunyarwanda wa mbere azagera muri Grammy intore n'ibihumbi bitatu zimuhagaze inyuma ashobora kuvuga icyongereza igihe umunyarwanda wa mbere azagera muri Grammy azagarara kuri Grammy muri Grammy kuri stage ya Grammy adashobora kuvuga icyongereza hari ibihumbi bitatu by'intore nyuma uwo muntu adashobora kuvuga icyongereza avuga ikinyarwanda gusa bizabaho ntago mbizi nibitekerezo byawe nibitekerezo kubera iki se watekereje atavuga icyongereza nuko impamvu nuko kuki mwumva ko ari twe tugomba kumenya icyongereza kuki bo batamenya ikinyarwanda okay so wewe wimagina u Rwanda ruri kuri map yaho rutagisabwa kumenya icyongereza kugira ngo rubere runini aho umuco na nyarwanda urumva yavuze mu rurimi nimwe mu nkingi za mwambaza culture nyine y'ibihuguru byose igendera no kuvuga ururimi nimwe mu nkingi za mwamba ziba zigize umuco wa buri gihugu cyane cyane twebwe mu Rwanda so ugashyiraho n'intore hakaba hari umuntu wa ufite intore ibihumbi bitatu kuri stage ya Grammy bizajya ahora Yari kubyo bwo Grammy wa muganiza aba yaranagutse. Fite stage gara. Zabiri kubera mu Rwanda. Bari imagine ko. Ari n'igihe cyo. Uyu mugenzi rero yigeze gukora bw'ikintu yigeze gukora wambwiye ngo ikira kibora yakoze ngo niba ngo wahise zasohoka mu 2030. Unakoze beat yitwa ndagapfusha rukara. Nyohereza abahanzi bose muri 2020. Barambwira ngo ibiti rero ntago yakora ubu ngubu niyo muri future zayimeze muri 2024 nyohereza abantu nka batanu avuga ati rero ibiti nasaze mitanye premieringa muri 2024 yayishyize kuri YouTube yarayaprodinze ndabyibutse yarayaprodinze kuri YouTube ashyiraho ko premiere izaba 2024 ubwo ari wayaprodinze ryari muri 2020 muri 2020 ni ukuvuga ngo na aragwaraje countdown kwa kunda wasani wa prodding indirimbo iratsoka mu munsi umwe cyangwa ibiri wewe ikubiza imyaka ntabwo urabyumva se bo bavuga ko twebwe turi muri 2024 ko bo bari muri 2040 time travel urashaka do creating a beat hano rero live ntaribi ura creating ugendeye kuki nta na urakoresheje ijwi ryawe ntaribi ine uhita ndi sampling atwita tuyikora mu beat ntaribi kabisa gitekereza icyo ari cyo cyose bangwaye gitekereza ariko ntabwo ndi muri mudupfe reka mudu yawe azi wayikuremo ikintu kibeza ntabwo bidashika rekodingi shika uraza ngo ukubitamo amakontrita gusa
kubera gakondo na like that. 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 No, sorry, otiyani na yo. Ah, the go. Yes. Ikeni kwa mikola. Awe hati yukora amazi. Mufuzi umu ya makuru kazi nune. Mufuzi wingo ma. Uyu mukaraza. Uyu mukaraza none turabukizwa n'iki? Cha ibyo ntazi ndayamanika kuvuza ingoma ntabwo ari ibyanjye. Kandi ukanya rubivuze. Kuvuza ingoma. Umuntu ayandika kuvuza. Minota 15 cyangwa 10 turaba turangije beat. Beat irabirangiye. By posting. Kwari myinshi se bro, ko mbona amasaha agiye kurangira. Isanga hapi dufata iminota mikiya itirangira. Dufate nk'iminota nk'itanu. Iminota itanu. Sawa. Iminota itanu. Itanu iyo twakora iby'ibanze. Nanye nzabona wa mumotari nyavuga nti. Urumva ako kantu. Ako kantu ni njye wagashyizemo. Se twabwirwa n'iki ko rero wagashyizemo uti mani none se ntabwo mumbona ntabwo muri ku nyumba wambaye kasike wambaye kasike yitu shooting a video mugiye producer kirimo kubira producer nuzaje ushaka kuduca mu ijambo uje tubwira reka ngiye na Brenda tube tuvugana mu dutamo eh haba na rutuntu tw'amakuru nahoze mbona nshaka kubwira abantu ariko nkunda kino kiganiro bre bari easy life urumva yeah easy life Easy life. Yeah, easy life. Babyoroshye. Nta muntu wakomeza ubuzima n'izuba riri hano hanze. Bizakunde. Ni ubuzima bworoshye. Inkuru zimeze. Ubonye yuko ministre. Ko yatwishima. Yakunze album y'abantuza. Yeah, none zikaniye ngeho. Ngo nubwo izuba ryavuye ngo ariko nzareba uburyo azabatamo. Fresh. Azabatemo kabisa. Ba Riderman bakoze ikintu kirenze. Kandi ngakunda indirimbo yabo. Ubona fo. Kuko nawe ntagakunda abantu bakinira mu mitungo ye abibona fo. Ni fo sana abantu bakinira mu mari y'abandi bro. Abari insazi. Ariya yitwa Jeanne Po, Dr. Jeanne Po Abdara. Ni Po Abdara. Iriya featuring y'abaniga babiri album yose ntago yaburi yari kubura kugira. Ariko kankubaze pe. Kuva uyu mu ministre yajya ku butegeko yayo cyangwa se ba ministre. Ya minister w'urubyiruko n'iterambere ry'abahanzi ubona adakora cyane kubera ko atwitinga se aratwitinga kandi ageti aba involved sibyo aba involved mu bintu byinshi by'abahanzi ureba ko yagize icyo avuga yagize gushade yagiye kumusura barabivuga bavugana ku bintu by'ubuhanzi n'iterambere Ni fresh. Ni mama. Ni fresh. Wese ntabashitse ugira. Nicyo kirenze rero. Nashitse njye. Cyane abantu ujye usura ngo muganire. Ariko nyine kubona ko we ko bino ushaka kuduhagarika utubwire nari microphone twa sampling ugashiramo nka record gatoya. Kameze biba gute. Uniyo byibura wavuga ijambo bisanzwe tu. Shiramo nari. Ariko uraza kubyigushiriza muri ta kubera ko iyo beat numvishe. Haye. Ndi rusarika na makuzi ngamba zisobetse nkera gutabara yarukanika. Nagiye ku rusenge bitugunda bitigisa bo twari kumwe n'abacyaho ngo nitwa cyara damara ye. Ish pa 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 pi. Ndakwishe rero no gakubaye. Ndabonye ngo bakubitiye. Oye ibyo bisinye.
Brenda aratwitse. Ndabishe ngo mwakoze ngo zajugumira ngo mata biriya nakigende reka umbe shooting Bikati usigarane ka iye gusa cyangwa uje gushaka ako ngako ndumva ari ari gushaka kamwe kuryo kimita bitita yuzu yaka iye ndumva kari gukora kari gukora ariko nibindi biri kwishya biri kujyana pe yego aranatwica no Captain P wagwan kari Barumbiye kuri utuma twishima. Ya congratulations kuri Riderman na Bulldog bakoze boro nziza kabisa. Sorry. Jawe ntubyarakomeye none
umva captain reka dugane ku musozo ndabona amasaha yadutwaye one thing track kubwira nuko ngenda abone ufite vision ya Atari ikindi abantu bagu checking out arya ufite studios hehe hano kicukiro mu gatenga no ku ruganda rwa plastic okay kicukiro mu gatenga hari contacts ufite abantu bagushaka wena mbere ko tuvugaho gato ku gitabo wakoze cyi discovery yawe hari contacts ushobora gutanga ku buryo nk'umuntu ushaka kumukorana yagukura ko ndibaza nagukora n'indirimbo gusa ari n'izindi projects zijyanye na production no ku recording ukora urazifite contact ego 078 45 89 191 wakongera ugasubiramo 078 45 89 191 ya ko twe beat turayikomeza na nyuma y'ikiganiro nuko izindi gahunda zigomba gukomeza ufite igitabo wanditse kiri kuri ziriya njyana wakoze cyakiri igitabo nanditse ugikubiyemo n'ibintu byinshi harimo umuco gakondo nyarwanda harimo ibicurangisho nuko bicurangwa harimo za kirazira harimo ibintu byinshi ariko purpose yacyo ni nka catalogue izafasha future generation kuba ya fusinga ugakondo bidasabye kubakoresha zambaraga zonakoresheje okay uburyo wabikozemo wabyanditsemo igitabo undi muntu wese uzashaka kubikora bizamworohera agendeye kuri icyo gitabo kiri hanze cyakizasohoka zagisohora na album icyarimwe iyi album ya kabiri mwene gasani ya kabiri igice cya kabiri izasohoka ryari ubwo tariki 7 z'ukwacyenda tariki 7 z'ukwacyenda urumva ko bari tayari mana muri gawe ya planning izasohoka gute tuzashyira kuri digital platforms zakora concert zahamagara abanyamakuru nge ntago njya nkora promotion sinzi ikibazo ariko nyine mfata kuko nkoze promotion naba meze nk'uwagiye kubikora nshaka amenyungu nge ndabifata avuga ati ni gift uzayigwaho bizamushimisha bo tuzababwira nisohoka guys wakoze cyane reka beat tuyikomeze nyuma y'ikiganiro turebe umusaruro uza kuvamo check out logic ku mbuga nkoranyambaga ariho mugiye no muri studio ye mu checking out ibintu akora mugiye kumva iyo mwene gasani party ya mbere iri hanze dutegereze ya kabiri and then nshimire n'abantu twabanye bose muri ikiganiro Brenda DJ Moon na equipe technique yadufashije reka dukomeze inyuma ya show ubundi turaza tuzabumvisha umusaruro wavuye mutu ibintu turimo gucreating hano live muri The Choice Live. Bless up, mani bari. The Choice Live.